Ingi ya Pira Junior jitu. Yangu roke chimomo. Roke chini ya fite chinga na budi. Junior na nguo tu yafaku mukui rafuka ya kuri ya kuruganda. Ingu tu yakuira Junior jitu anu wawi fite mara. Isi unzi ya mbere muri Kigali ndende. Yanzu ndende mu Rwanda. Utera na makeup. Wo mpamagare saa moya saa mbiri gutse. Eh cyacyo koze se mbwiza urasa na bice cyabo byo. Dushakira ikariso yo kwambika marina na bwiza. Ibyira string. Turagwangaye. Eh bose bose ndabona nta kibuno bafite. Sha enda yigurira marina. Zana zana ni anuzi. Kandi yo ngurira rine sana. Buri muntu wese kiramukwira. Kugira size. Eh iki ni kimuntu muto bigira size bitewe ni kimuntu yambara. Okay turashaka kucyambika marina kugeza yatatera gutya. Kuyungu yarasa nka strawberry. Strawberry nagakiba. So urabona uyu ngwasa adasa na muyango. Mbabarurebe uyu mukobwa. Cyo koza kani ka muyango. Abona adasa na muyango. Muyango. Yasa na muyango kabisa. Reka turebe Bianca. Bianca se Bianca rero rutse. Dere shadibu dere shadibu ndamubonye nguriya do. Eh misatsi ye. Wamubonye atari gushakinga se. Eh hariho umutwe wewe wenge gusa. Umva muri umva shiraho kamera numva uko ndahumura. Reka numve. Eh. Sumuntu yakwisiga we. One banner, one banner. Yo yo, kuzibura nchinchwi. Amen. City Tower, you know. Ani kuri City Tower. Hari je mwifata ukabona ugasiga ibintu hano ukajya guhayira ibintu. Eh ushobora kuvanga mu Rwanda ukazamuka ukikoza za Mombasa, ukikoza zano za Bangkok, ukajya za Italiyani, ukajya za Dubai. Ubisanga iyo ngiyo. Yeye. Ibintu babi hano Kigali bahita muri City Tower. Hano Easy Buy Shop bari tugiye kubereka abacuruzi n'isoko rishyashya uyu munsi yanga imbere kwa rubangura kabisa. Eh. Urashaka amazi yo gukoreramo naha ngaha bibera bahita City Tower. Eh. Ku na cigara ku bintu babi mesereza. Abacuruzi aba mesereza. Easy Buy Shop. Is that yes? Easy, what is easy? Easy Mezeritis. Mungo Mezeritis. Akumungo nka parfume nshi y'abakobwa uyigurisha ngaye ko ari umukobwa nshaka kugurira perfume yo kwitera. Mirongo itatu. Kandi ugasanga nk'umuntu yirukanse akajya kugura nka parufe za Dubai cyangwa za hehe. Azisize kwa izi. Ayisize kwa izi hano hantu abantu bose baba bari mu kazi hano muri City Tower niyo ibintu biba biri kubera. Nizere ariko izi parufe zigurwa n'abasore bagiye kuziha aba girlfriend baba nta mukobwa. Oya ushobora kuba utabungiye no kwiha sheri wawe ariko ukaba wanayigura nawe ukayitunga mu rugo rwawe. Ni ibintu bisanzwe. Ah. Reka ndebe ibyangwe njyewe nibyo mpaca. Amaveste. Aya masu. Iri ni Italiyani se? Ni Italiyani? Izi iri ni Italiyani cyangwa ni Kongomani? Ni Italiyani. Ariko nanjye ni injwiri. Mujya mugira inkweto z'injwiri se? Bafite injari. Cyangwa mufite tentire. Injwi. Urabona ko kabisa. Nsarasara se sinuze. Si Filipine. Izi nizo mba nshaka insarasara. Bine bitu nsarasara. Iyi ngiyi yakwira Junior jitu. Cyangwa roke kimomo. Roke kirenge afite kingana gutya. Junior nta nkweto yapfa kumukwira kuko ajya kuri ajya ku ruganda. Inkweto yakwira Junior jitu hano wawe ifite mura. Ngo mutumuremere. Tumuremere. Nuye nabona ni twamuhaye.
Sasa ni mirongo na gatanu. Yambara mirongo na ni chende. Mirongo na gatanu. Ni mirongo na gatanu. Emo ndi ina gatanu ni yambara. Kuna mwakiri ufite junior muhombye. Nata muhomba zabona badumba. Basanga. Adumba afite akarenge gatoya kobera ko. Ariko si turenge twa dumba twugira ngo iziyatumwe. Kobera gutema ibiti. Urumva ibiti. Yarawushije yitema ikirenge. Ubuzima bw'hano muri city twabumeze gute abakiriya baraboneka imikorere imeze gute wagwana. Abakiriya. Abakiriya barahari ariko si benshi. Hanyuma isoko rimaze igihe kingana gute hano ko abantu benshi ntabwo barizi kandi urabona ko ari isoko rifite movement ni ukubera iki abantu benshi batarizi ntabwo umuntu kuki mutarekora marketing ikibazo ni iki gituma mudakora marketing kugira ngo abantu mubamamaze kandi byangwe mufite biragaragara yuko imikorere iri hano hari igihe usanga nk'umuntu aturutse nkanga akavuga ngo agiye kujya gushakira ibyangwe i Bugande ugasanga abandi ngo bageze a Dubai kandi mba mbona na haboro imitegura ibirimo usanga ni iki kibazo kiba gyarubonye kimikoresho mu hamu mfite biba biri mu nzu mugani wa pita ubuko batangiye kuza mbere ntibazaga ariko bari kuza nta kibazo oya hakurya ari amazu ndashaka kubereka abantu hakurya ahantu harimo amazu atarimo abantu sinzi ikibazo kiba kirimo ugasanga mwe nka city tower ni inyubako imeze neza ifite flow irenze iyi si nzu ya mbere muri Kigali ndendera iyo nzu ndende mu Rwanda muri Kigali nase ubwo Musanze niho habi ndende kurushinge iyi ushobora muri Kigali eh niyo nzu ndende ikibazo ugasanga ari ikihe bro kubera ko ubusanzwe oya umva oya nago ari ngombwa ngo wenda izi wenda umaze ko ibyo ngibyo ahubwo ni ukuvuga ngo njyewe icyo navuga nkigera aha ngaha kuri ino nzu n'ubwami ntabwo ari ubwambere ntinji aha nyine nsanzwe nkorera mu movement yabamo za cinema hejuru berekana ama movies urumva kwa kundi abantu gaba amakupura aba yasohotse abana basohokanye n'abana basohokanye n'amashori bakaza kureba movie bakawukishyura mu bitanu ikindi bice nyine ifite movement nyinshi ahubwo ibyo byumba babiri inyuma nk'iyo hiryo ngiyo usanga ari n'abantu babibuze urumva ugasanga ari n'abantu babibuze kuko babazi ko iyi nzu yahanga ari on top urumva abanyumva ko nyine atajya no kwashakira nk'umuryango ngo abone nimwitinyuke muze kuko imiryango ni myinshi ntabwo yashize ari n'indi hari ariko nabonye ama brand menshi mbona araya araya izi basho izi nyine yaje guhemukira ba Star Boy n'abanuze n'abayanse barabahungu ugiye kubirukana mu kibuga uragira ngo bazarwara bwacu nabonye n'imyenda y'abagore n'abakobwa n'abapapa bose ako anyereka nk'umugore wayizi ukuntu yambara ubundi ucuruza imyenda y'abagore ufite umugore n'ukuntu abagore bakunda cyangwa umwambika uti umugore wawe araza akihitiramo ariko ufite umukobwa mukundana ariko ufite umwana mukundana urumva ko isoko amaze kurivaho ntabwo izi yaba adafite akana kamupirikisha ntabwo yabura kaho igituma ntabwo ufite ibifaranga bingana gutya ukorera ntabwo yabura akagupirikisha reka tuganirize n'uwo muhanzi anti asalamu alaykum anti na salaam ala hatura barakat anti bimeze bite So mama yake. Nabagin. No, umeze neza. Imikorere hano bimeze bite. Yeye. Ni sawa tutigira. Eh, kanze ni mukiganiro ndetse ngo amagara. Top kama coach. Eh. Tutera makeup, tutamkotya magara. Ahanga umuse yake. Eh, tutera na makeup. Wo mama gari sa moya sa mbiri gute. Eh, cyacyo koze se mbwiza rasana bice cyago byo. Eh, ni hano bibera rero. Na kazi. Ibintu byose dufite ama parfum, maquillage. Amasakoshi. Mega hano ibintu byose byari kandi ku giciro cyoroheye buri muntu ubona ari abantu baturuka mwina ugasanga umuntu avuye ina i Kigali ugasanga agiye kujya guhiga ibyangwe za Dubai i Bugande na yenja numva za Dar es Salaam kamara banza ari hagurira oya umva mani zise ikibazo mubajije impamvu abantu bava hano urumva bakajya kugurira imyenda muri Philippines na za hehe na za Dar es Salaam nuko berako ntago baba babajije sibyo ikindi marketing ntago iraba irazamuka cyane y'abantu bacuruza imyenda sibyo baramutse bayizamuye ntago yazajya yisiga kwa rubangura hano kuri City Tower muri izi ngo ahita agenda ajya kushakira i Bugande kuko ajya i Bugande agasanga izi yamutanzeyo
yarawuzanya wugezana ikigali yajya muri Philippines agasanga izi yagiye yarawuzana ushirana ikigali akajya muri nuze muri taki agasanga yarawuzanya kuko ngo naga ni nkomwa kugira gushira na transport ahubwo ahugurira ngo ari byo aba bihendutse kurusha ibyo nyibyo hano urabagabanyiriza zazane mama yake hano mukubite cyangwa nabanda bari bo bose se za gupanura byose Wo mwaka utangiye gute se? Fresh tu muri izi bimbyese bari sawa. Ndabona ari kubatayo ki make up kimeze neza cyane. Aha ngaha mba naje mu gitondo bakanze. Ni wo kishiriraho aka make up no. Tuno mu dukorera make up. Aka no mu mero urabona ko ari batoneke. Eh mu mero ni batoneke. Ni batoneke kabisa. Eh urabona ko naba yateguye none Umeze neza ariko. Ndabona ufite imitegura imeze neza abarimo n'udutop natwa. Utuntu twose to turi mu dukanze. Kaitiana kora urebwe nawe ya. Eze ko baba n'atuzo n'amatayo bora rugusanga ariko uyu nguyu ntago aje ni kandi gakobwa kanamutse twaza tukagabura igikariso cy'amatayo. Uzi? Reka tuzafata fifi wa Jepoli tuze tumugurira amatayo. Fifi urani mama kabaka we nari. Oya abira bira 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 muri yo yera mubere ariko Marina yashizeho bro Marina yashizeho yarananutse ne akize nano Marina dushakira ikariso yo kwambika Marina na bwiza ebyi bara string turaguhangaye ya bwiza y'amataye turayishaka ni ya Marina nari ne sana bose bose ndabona nta kibuno bafite ariko ngiye ko narabona ko narabona izo boro z'ikibuno ziba zimeze gute wanyeretse undi watwe nyereka icyo kibuno ukuntu kiba kimeze ariko ariyo buri yagira mu minsi ishize banza arayiguriye hano urakibona ikibuno kiwe ko atari icyo yasizeho ekira no original ako hano hano abara akazi kose kamaro abari sawa cyane abantu bameze neza urabona movement hano hano niyo ramuka bakubwira undi se iri soko ryangaha iri nk'abacuruzi b'ibyangwe nka bayizi ubundi ryasimbuye irihe ryasimbuye irya Nyabugogo ryasimbuye iri soko ryasimbuye cooperative kokomanya risimbura na za nuze na za Kimisagara cooperative koma iyi ni mwe Brian yaguze tufite hano mutugurire rwose sha enda yigurira Marina zana niyo nuze kandi iyo ngurira rine sana cyangwa bwiza Sa, iki kibuno ndakigurira rine sa. Oya, ni iyi ni ya Marina kabisa. Akoze uko nyambona nk'umukobwa yampirikishije nkagira ngo niko ateye kumbi nuko babimeze. Ngo kama nk'umwana yakubeshye wa mubonye nko mumbari wamaze guta micupa akaza yikatisa ukagira ngo afite wezere ubwo nkawe mugeze nko mumvumo byagenda gutusanza ari wa pasi. Shanje hapfa kumpereza umunato nta bindi none se urumva hari ikindi twavugana ubwo nyine ubuta ntago nakora comeback cyakoze aka kabera bwiza kabera bwiza cyangwa ari nesana na Marina ariko kamugwamo mama yake umva nkubaze umuntu wari wese munini buri muntu wese kiramukwira kugira size Iki ni kimuntu muto bigira size bitewe n'iki muntu yambara. Ari no n'ese umuntu yaba ari munini agashaka kongera kwambara kino kintu. Ebyiri na large. Ari munini ushobora guterera neza cyane. Bira bitandukanye rero bigira size itandukanye. Ubu nawe wumva gutyo tere bitaguhagije wagitama. Ah urabona ko muri nk'umukobwa ubuteye gutya nawe nuko nguko arya bayacyambaye arya bayacyambaye cyane okay turashaka kucyambika Marina kubyo zahita tera gutya cyangwa ari nesano ndashaka kubona bwiza Marina na ari nesano bateye gutya ngo turagura bitatu mwiteguye urugamba kabisa man reka dukomeze tuganire n'abandi bacuruzi bahangaha kebro nawe muramuzi abadukurikiranye mama yaka ufite umugabo se ndamufite abana se byose nangize ngo ukorere marketing
oya ntago ari hariya mwana hari umukobwa yahanga twahuye nawe ebana yakoze tanwa yihesheje agaciro ah muhunga rese umusa bimeze bite se bamwita kreni wa kreni udabari urashaka kumukorera overine mwana kandi ari weekend waje muhunga bimeze bite se akureba umusa bimeze nguko kumana bagu eh mudutemo mudutemo natwe tuba turimo turatembera tugenda twereka abantu ibyiza bitatse umuntu mama yake ndashaka kubaza akabazo biba hano muri city tower nshaka kubaza akabazo kandi usubize kubera icyo wavukanye inzara ukabuteresha izindi eyo nago ateresheje zo ni zawe okay imana ishimwe ko ikizi ifite Yo, yo bimeze bite muhungu ni neza nawe waje gukirira mu isoko ariko kamubaze bro hari umuntu ucuruza imyenda wakubaka itaje ntabwo bishoboka ubwo muzabireke ariko wambaye neza no kuri na kwinzu no myenda wambaye kabisa ibintu byose musaza biba bimeze bite maji warabyigiye cyangwa ni talent yawe nane se talent yaba yaravukanye Verinesse ariko nawe ari je ashobora kuba afite impano yo gusiga neza abantu baratandukanye hari uwabyize utazi kubikora sibishoboka cyangwa utazi kubikorera abantu si competition se ushobora gusanga bafite nk'abakiriya batonze hano ngo bahita ngo Amidu collection muri hejuru kabisa muri hejuru byatari ahangaha ni kuri city tower ndetse ni muri base twahita muri base room ahangaha ni base room ibintu niho bibera ibintu by'amaverine ahangaha niho bibera none se ariko ni wowe ucuruza amaverine se cyangwa ni wowe uyasiga njye ndayasiga aya nandi ni za purante b'abakobwa bazabambaye twaje kugurira amarine ikibuno bya biboro bambara ba marine na barine sano turangira ahantu birahubwo we ntabwo tugushaka turi gushaka abacuruzi bangaha ashobora kukubona akahita avuga ati njye ndashaka kositimu ya kuruwaza urumva ebana ariko ifoto reka nkwereka akaveste nshaka ka duple part nanze barakwamamarije sha uya bari mu kazi ntari birata bakwita gute rata mama yake mutoni mutoni gusa ntari n'izina turashaka kwereka abanyarwanda kuko ari akazi keza kandi kagutunze urabona sitari yesheje agaciro ubaza umukobwa reba ukuntu uri mwiza uri icyuki urumva ukaba wicaye ahangaha urimo urakora sibo nk'aka kamashini kaba kagura nk'amafaranga angahe ibihumbi ijana na 150 kandi wasanga ufite umwana n'umugabo ufite umuryango uracyari umukobwa ari ibikorwa byirirwa mu bubari byirirwa bigenda bisinda binywa n'amasigara ugasanga ni cyo umutipe agiye akakitumiraho akagenda akagishyira mu mago ubungubu ntabwo umutipe yaza ngo yifatire uyu mukobwa agenda amushyire mu mago umukobwa ufite umutima uzi gushaka amafaranga umukobwa utazi fege urumva utazi wide utazi n'isigara inzoga itwara kijini urayizi si wumva umuntu aracyari muzima nyine anakwiye uri umwana mwiza komeza wikorera akazi umva tujye kugushakira umugabo mu buryo bwihuse cyangwa abantu basigaye baza hano bagahinduza umutwe mukabahereza umutwe mushyashya noneho bakikomereza kuko narimo imitwe myinshi y'abantu mbonyemo umutwe umeze nk'uwanuze mbonye mu mutwe umeze nk'uwarine sano n'uwa marine mbonye mu n'uwa keti bashabe n'uwa shadibu ariko uyu nguyu arasa nka sitoroberi sitoroberi ntago akibaho ntago akibaho wa wundi harya wamwita gute
yahindutse gikukuri yahindutse gikukuru eh so urabona uyu ngwa sadasa na muyango mbarurebe uyu mukobwa cyo koza kani ka muyango aho neza sana muyango muyango ya sana muyango kabisa reka turebe bianka kacacishe mu mutwe wa bianka mana bianka ntabwo ikubona bianka bianka rerurutse deresha dibu ndamubonye nguriya do na misatsi ye wamubonye atari gushakinga se hari wo mutwe wiwe wenyine gusa ari gukaraga buri Neka twiganirira nabandi bacuruza hanga turi ni muri City Tower tukaba turi kugenda twiganirira nabantu bacuruzi ni benshi Mama mwiriwe meze neza Mama no ucuruzi no mitwe eh mucuruzi iki acha waje guhaha amashaba gusanga ufite shop nziza ngaha icuruza ibintu birenze abandi bakaba bajya kubishakira muri Philippines babisize hangaye wawe kandi turashaka kwerekana product zawe uselinga ku banyarwanda zirahari yego cyangwa oya okay gira vuba ujye kurangura ariko hani muri bebe ahantu bacururiza imyenda y'abana ibyo bibi iriduka nta n'umuntu uricururizamo icuruza se umuntu ushatse wese araza kwikira amakuru twigendere twigendere Ni kigari ibintu bimeze neza. Iki ni iki? Eh? Iki ni iki? Ni spanet cyangwa se mosquito net. Ikora iki? Ni nzitiramibu. Nta mibu igegeri wanje. Sky 2. Sky. Bino mwere connect club. Ndetwa ari tuzi kwa mufite mu nikibyeri. Ubuje buramudukubitisha pafu eh bakore bi fresh bro eh zeda nda bora tubona uburyo mwa muri kugenda mubikurikirana fresh tubona mu amumeze neza cyane mumeze mutese eh uri amujiwe ndamuzuri ako bro nago acuruje mu soko ry'Inyamirambo twagiye kurya amafaranga walahi eh wana kabisa nabyaje kubera se Na habya bere muhungu wa. Wandebe ipana rikwira kamarose. Nge nayo yabona. Eh? Eh? Kamaregera ura muji akurebere mipanuro yagukwira. Oye. Reka banza herezo ura mukiri ahubwo reka tubaze no mukomba sister tushaka kubaza kantu gato. Reka twibarize uyu nguye. Eh, ibarize uyu yeshije. Mama meze neza tantine. Oya nagari video mama reba hano reba hano. Mbazanye. Reba hano. Mba tanti uheruka kwambara rya mbwiza ukuye. Nubu kandi yambaye. Abantu batinya kamera. Umva bimeze bite sister waje guhaha cyangwa uri gucuruza? Uyu ni umurasta wabona yaje gushaka imyenda ajyana mu gitaramo cya Rebe. Lege night yararangiye. Lege night yararangiye. Ya murabibona ko turi kuri City Tower ahangaha mudukurikiye kuri Big Town TV. Tukaba turi kugenda twerekana uburyo umuntu ashobora kuvana mu Rwanda akajya gushakira product i Bugande ariko azitaye hano. Ni ukuvuga ngo niba ukurikiye Big Town TV mu kiganiro cyo kuzibura nshwi, ibuka ko hari ahantu hose, hari ahantu ushobora gushakira product ukayibona utiriwe uzenguruka cyangwa se ngo uve mu gihugu cyawe. Urabona ko hano imbere yo kwa Rubangura ni ahantu hari inyubako ndende kandi nziza ebana isharamye kabisa. Harimo market iri hasi muri base room, niho duhagaze turi kugenda twiganira n'abacuruzi baho. Bajye baturuka imihanda itandukanye ariko urabona ko ni soko rifite movement rimeze neza mu byukuri ntago ari wangu vyanga ujye kugura imyenda Dubai urumva kandi mu byukuri hano wisize muzajya mwiyongoza mujye nko mu Butaliyani ngo ugiye gushaka imyenda usange City Tower yamaze kuyitwara abacuruzi yayo bamaze kuyiza ugere mu Butaliyani ugiye gushaka icyangwe ukibure kibere yani hano ajya bahita kwanze kwa Germain kwa Germain ibintu byose birahari ntago ari wangu ugende ngo ujye gushakira Philippines nahandi Musa meze gute sa tuko twasa ni bane bane ya jasa ara yinda ko nari ma agenda nayo nacho gute si freshe uko twakomeje tubabwira twasuye inyubako ya City Tower ni hano imbere yo kwa Rubangura ni inyubako ndende mu mujyi wa Kigali ndetse no mu Rwanda hose umva kunari mvuze mu mujyi wa Kigali wagira ngo Musanze hari yisumba So turi kuzenguruka twerekana ibicuruzwa cyangwa se ama product abacuruzi bahangaha bakoreramo hano bagiye bafite atandukanye
Anga harero hari hari kavi yo hasi irimo market hanyuma hano hejuru imbere gato y'ikinjira hakaba hari iduka ricuruza ibyuma bya electronique ama microonde ya ama firigo ni ama TV kandi ku giciro cyiza ariko na giciro kizangaza kubera ko nta tarifa yose nagwiriwe tarifa bayita breakfast maker no kuvanga iyo byahoze iyo byahoze irabishyushya cyangwa ibite wow akanaga furuka bakoni pa ubu muntu yakitekera karetika kandi karenge pa hakwiye se ipano yajya mu reto ukagwaza sky 2 nuko nturya sha ka karetika gashobora kuba ari akantuza ntabwo mufite mukuru wayo se niko gatoya niko gari nuko nyine nuko kaje kangana ni breakfast maker y'abana ari numuntu kahaza aho yida barimo inyibiryo abakamu murete wasaka umugati byo bimo breakfast nagarimo akakuzuka ari byo skaita atangiye kuraba ko birimo nta birimo humura oya nese ko arambye ngo hari igihe usanga birimo ni yaa ngayo nguko rero murabiswe tuba tukomeza tugenda tubereka izo bazita nuze ni ikinyabazungu ni vandarate n'amapasi cyo kuza i Kigali ibintu bimeze neza kabisa ushobora kubisiga ngaho ukajya muri Philippines ugasanga umucuruzi yarabiranguye abizanye sitita ukagaruka nta kintu uzanye dukomeza abantu tunabereka tunababwira yuko iyi zero cyangwa cyafitemo imyanya igiye itandukanye ushobora kuba ufite amafaranga yawe ushaka kuba wacuruza cyangwa wazacuruza maze ubu Ewa ngwino filime hano ku cyo aho ngaho niho tubikuriza iyo turimo hano ntabwo bikugora ushaka kugura uyu mugore wawe se hano hari amaparufe ahubwo nicyo kintu numvishe harahumura ama parufe y'aba mama sibyo mwiriwe neza umwaka mushya mama yake ewana ndabona nawe ewana turakwishimiye yaciwe hano amashakoshi ari byo bintu witaye urashaka ngo kugurira nk'umushyiri w'agashakoshi keza uwo wamwitira muri nka kare reba bahita muri lika perfume bahita muri lika perfume ubona wowe ni wowe ubisobanukiye ushobora kuba wamwitiramo nka kare nagurira nk'umushyiri wanjye umudamu wanjye asanzwe akondize inini cyangwa intoya akunda gushakosha twari tora tumwe abasi ni wewe mikase ni sister wawe ni boss wawe mika perfume nice turacyari gukomeza iyo bita city tower aha turi muri city tower iki yawe ukayipfusha ubusugiye guhiga Dubai hano hari perfume z'ubwoko bwose naga ari mwangu ugiye kuzitumiza muri Canada izamara umwaka itara kugeraho mbona yikoze kwa mika perfume lika perfume cyakora harahumura koko umva muri shyiraho kamera numva ko ndahumura Siko umuntu yakwisiga we. Wagwana, ani muri jetiri. Sali? Umeze neza? Hano ngo bahita muri GL ha amazu akiri free uramutse ufite ibishoro byawe ushobora kuba wagera hano muri city tower ugafata umuryango wawe imiryango myiza hafi cyane kabisa ukinjira hafi y'umuhanda ukinjira neza cyane cyane ahantu wagera nawe ukaba wahasanga urabona ko haracyari free tubabwira ngo umunyarwanda wese ukeneye kwiteza imbere gerageza ushyire hano muri city tower iyi miryango yose iri free yibayuka city tower yeah
ariko tubonye Jerry reka tumubaze ahantu Tom yagiye hari Jerry twabonye mu hano atubwira ukuntu ibintu byifashe Jerry are you Jerry are you Jerry who is Jerry how are you yeah okay turi kuri Big Town TV turi kugenda twereka abantu ibyiza Aisha. Nice to Aisha ni cyiza. Eh Aisha ni pengeri. Ni pengeri kabisa. Aisha. Wandega kanikurisi kankorera se. Nitwa baby turi bo. Okay ntacyo basi ndebera ko nagurira mu baby nkunda man. Sibyo. Je ko nkunda police. Cha gutanga gift na gift ya Christmas namuhaye nta bonane urumva? Oya nitwa baby. Aba baby batoya. Nyina bakobwa si union shaka ne crease nguri umukobwa nanye nkavuga ati ariko bazanye umushyire ntamenye agaciro ka ushaka isiga muri rava bagiye koga cyangwa kumenya agaciro kanye ndagoyiza zije nuko eh akufite mane crease meza eh ameze neza ameze neza kabisa Aisha agira umugabo se shuga ubwo yemeye kugira ngo ntagutereta umuntu nanye afite umugore Yeah, turi muri City Tower rero nkuko twabibabwiye turi kugenda twerekana ibikorwa bihabera twaberetse market iri hasi muri base room cyashya urumva iyo market kabirimo ibintu byinshi twagiye tubereka abacuruza ibyuma bya electronic abacuruza ibijyanye na fashion ahanga tugeze ni kwa Aisha Yes mwamubonye Aisha nawe abagutamo necklace zimeze neza n'ama watch cyaze ayi ariko iyi ntayo ufite irarenze ukugira gukomeza ukurikira bazango nayiguza ngahe subscribe ibindi bidorari neza ngo urumukire vuga ngo urumukire vuga gutyo ngo urumukire ibyo mwigira byose tuzabateza tuzabereka ibintu byiza cyane umugeze ibyo hanyuma sasa mwayibonye mufite ibico uzufate fatanye n'abandi muteze igihugu cyanyu imbere Bombo krata wagwana wagwana ingufuri ikorana na telefone yikozeho itisonera kuri telefone na gisambo cyahinjira hari security ni myinshi aracyari free ariko Aisha ndaza kugaruka kumutwara nimero Holal Gangshe Buyaka tuzajya tuzibura nshuki mu bintu bitandukanye Kebro kuri Kamela Kebro ni n'umusani ajya gukubita imizigo hanze ariko Big Town ni yabahanzi gusa Big Town TV ni iby'amamare gusa yo subscribe kuri Big Town TV Bumbo Kata Buyaka Holal Gangshe